Nta karitsiye urusindo, nta biryo, ngo nta Tayilandi, uburusheti ku muhanda. 在呢。 Sawa, urakoze. Baza mu magato bwa buzu bw'abanywamugo itabi. Kumbe dore cya kigabo kigurisha inyama twabonye kivugana namwe bungirije meya Toto Kodi, cya kabenzi cyaje hakuno. Fande nawe ari aho tingi. เลยอ่ะ Bakishakanye igurisha irashaje, nawe acaye ni karabo atera isi. Dore geto ugacwamo. มีอะไรใช่ป่ะครับ Ni abafasha abo baje bahondagura. ไอ้ Wakigoryi we, video washyize kuri internet ya polisi. มาเร็ว Gira vuba, hari abaje bakubita inanga. Kumbe ya geto imwe polisi nayo yahaje. Polisi serious. 51 kureba neza, hari ba maniga. Mani ushaka iki mani yoyo? Kureba nimero y'icyumba 57. Fanda ari serious. Arakomanga, hari umunani, mumfashe. Fanda agiye kureba imbunda mabandi sasa nambara roti ndani. Fanda ku mabandi sasha comora ka flash, mena amazi mu mashini hatagira indeta bavanamo. Fande yirwanaho ku mabandi, bigoryi by'amabandi bishimuta abana. Fande bakurasa abura gato cyaya data we kananga. Uyu nawe yumva amasasu ari hanze. Ha! Ndani byakomeye, bageze kuri ba Sasha, ntambara bwa Rosi ndani. Fande kwibandi, fande kigabo kiri serious, abura gato umva irindi sasu. Tingi nawe arakurikira kugeza harimo indani batoreye kabunda hasi. Uyageze ahagwa ku kabunda. Fande ku mabandi aryihambiraho nkokora y'ugutwi. Hey! Fande kwibandi tayari, mabandi, policeman, polisi mukazi. Hey! Policeman mwijobu, umupolisi mukazi kuri cya Sasha, ntawe uva kwizima tu. Hey! Bagurisha ibice by'imibiri y'abantu, impyiko, umwijima, imitima, ibintu nk'ibyo. Fanda avayo n'abandi ku bapolisi. Ah, Sasha kubitana tingi bose ni indwanya abagabo. Kureba indani, gikura magazine n'umutwe w'imbunda, barambarana. อย่าให้มันหนีไป We mufata agakenda. Kandi arangije kigana n'ibinuza hakuno nasi, ikigabo kirakwepa, bari muri za geto, kimutambika akabati nasi, urugo rw'urakwepa, amasasu aramushirana. Aha arakora igitsitu, kigabo arakurikira Sasha, byanze, Sasha byanze, arakurikira undi arakurikira, bahurira imbere tayari kurura ikigabo biranga, gishota amaguru. Tinge yajya yaba nyawe, yajya yaba tinge original. Ngwino mugenzi we ku mabandi, fande ku mabandi wanguza ubwenge akuremo akarenge tu. Ibintu byakomeye, ntawe bacikira. Fata ivaze, kubita ikigoryi ku rutwe, hangara wa muginga we kigurisha inyama, gicuruza n'imibiri y'abantu, bice by'imibiri y'abantu. Abaturage bashungereye abandi muri marato, abacuruza inyanya, intoryi hakurya. Fanda aracyakurikira, ibiraha byanjye, uwundi ati inyanya zanjye. Fanda amaronji y'abaturage bigenderamo wa musenzi we. Akandi kaza gutabara, fata ipingu kakananga. Fande ari sérieux bya nyabyo. Ngwino ahambira indijiji Sasha aratingira mo hakuno, intambara bwakomeye. Kumukubita cya kubita cya gusa na tonto cya. Tinga afata ikigabo, barazingana, barumvana, ntawe uva ku izima. Kigabo kivanayo umutaka, tinga arakwepa, gishaka kumubagisha umutaka. Tingi yajya yaba nyawe. Bagabo ziyagazeho kick bastard. Parika nabi ndani. Ayiwe, imitsi y'ikibuno iracitse amahame, imitsi ya kabuno ibaye nk'iya semuhungu, barayiciye tayari. Kibaza urwongogongo. Ayiwe, okay. Ngufi ryaryo. Sasha biranga, Sasha biranga. Kigabo afata mu ntoryi, ngwino, nugira aho ujya, utagira aho ujya baga kuri sitasiyo irabisobanura. Rwana n'ikigabo hasi ni mbari. Hey! Mfasha, mfasha, gira vuba. Namubanda atinya gupfa, afashe ikigoryi aya wa musenzi inyuma y'amaferabeto niwe ujya. Data uramukupije ubwana bwo burafana, ntibuzi ko iby'isi byakomeye, mubona burya wa musenzi we. Aho birahagije, bajya pingu kiramwiyaka, kirangije kiza mu twana, kimunagira akana, kira hasi, yifata akana k'uruhinja. We niwe mukiri umwana kigoryi we senzi, gifite akana kiri serious, kwica abantu cyaramenyere, kinaga akana hasi ni mbari. Mugabo arangije sama akana, habura gato afata hakuno. Hey! Habuze gato aragaruka wa musenzi we, kiramucuta kuri etaje nk'iya 10. Muvandimwe, akana karahamagaye ahantu mbari, donda ku nsinga, fata hakuno kuri cyantene parabolique. Tayari mugenzi we kumva cyuya. จัดการ Etaje ndende. ห้ามถอด นายต้องใส่มันทุกวัน Mugenzi yibuka mugenzi we amuha akantu ngo atere umugisha, kagakufe na kagakomo yabanje umutwe.